Ubundi inaha dore abandi batangiye kugusekera, nturebe uriya mugabo se, dore ubu bararangije. Ariko nicyo gihe Nje rero nta rutege nifitiye, narananiwe rwose. Ubwo ubu uhinze kuhinga iminsi 2 se ukaba urasoje kubera amafaranga. Iminsi 2 se? Bo ubwo rero cyo ngahitamo, ari iki nakweretse na kiriya cyo hirya, hitamo icyiza. Hano ntabwo ndi kukireba neza. Zamuka dore, ariko rero iki gitoki ko ntabwo biri kunzamo neza, kuri nagiteganyije kuzagihemba umukobwa wanje, ariko nta kibazo. Urareba ni mujuba original, ko nacyo ntikirera neza. Kwera se ago cyamara mu wakweza igitoki kwa uko nyine njewe naho abantu banzi ngo ni umukungu, wakweza igitoki kari hafi no gusha. Gusa ikibazo ntabwo biriya bitoki bikomeye cyane ngiye mbikunda. Ariko ngiye ndumva ndahitamo iki kiriya, weya iki nicyo cyiza. Mbwira ahubwo amafaranga yayo. Iki se? Manzi ucitegereze neza rero nawe ubwo urebe urambwira. Dore nagize ngo nteyemo n'utugori, bavuna muheto baraje barahagaguza nsanga ni igikenyeri sha. Aha se barabikwibye. Bakuze abajura dusigaye dufite muri uno mudugudu. Nareka sha hari inzara hanze aha. Inzara se nawe kugeraho ngaho umbwira. Ngaho ndajyana iki? Urampa 8000. 8000? Ni 8 rwose. Kugerwa umenya aho. Arega menya ngo wa mugore we. Ubu se ngiye nayungukamo. Nyine nanjye maze kumenya iki ibiciro by'ibitoki. Bushize ntuzanyansibura niwe waje shaho munyamunyande do yaraniye no hejuru. Iramanuka iri gucuncumura ikora ku butaka. Ifite inzari 82. Bagishyize ku munzani gura. Ari nkawe mbese. Ari nkawe umuntu akayaguca wayatanga. Ubuse nayakuramo. Umva nkubwire ndagura. None amangahe? Ndagura 2500. Ndagashangwa ndagatora mama. Wa mugore we koko ubusi uje kugura urukwavu. Uye si kugura urukwavu cyangwa guhenda n'inyama. Ngareka ngo nkurembere huruse. Mwebwe byo 2500. Ndashaka iki none se nuko muzakira mwabacuruzi mwe muzakira ni mpama y'Imana. Ariko bakireke. Kwa nawe inyungu yo ni iyi. 2500 ujyana ugicuruza mu 90000. Umva iyo nyungu si ubwo uzaje mu ijuru. Jyanda gira 6000. Yego rero kubera ukuntu natukana ubu ngumyanga wanantuka. Ariko ngiye kugura nk'umuntu urabanyatayemo basi wenda nunguke duke ariko nkigura. Ubu navanga undi n'ibitutsi jugujugu. Ndaguha amafaranga 3500. Wa mugore we rero menda tutarashobokana. Igendere ndakigurisha kanyungu. Gendere. Ubusa nibyo ngibyo. Ntuzabera nsira. Ejo twarahageranye. Aravuga ati rero ndaguha 5900. Nubwo ntwakuzuza araho gashaye cyo gikoto cijana. Aranga nanjye ndaganga njero narankundaga akasuzugura. Ntabwo gakunda. Nagataraya nawe mu gitondo yavuze ati dore ni inote cyane. Azanye ngera amahoro cyokora. Impamvu nguze nawe nuko angahe? Angahe? None se ubwo si 4000 se? Anda wa. Anda yewe. Oya habavu nta nzara mfite iteye gutyo. Gerwa ariko nyumva. Ariko nyumva. Akaje ubundi wavuze. Ibyo rero reka kuzana ibyo nyine muje muraguza abantu ariko mutagamije kuzabacurira neza mwabagiriye. Ibyo bihuriye se n'iki gitoki? None se uragira ngo ntayakura? Ngavuga uti reka nguhende kubera ko ejo bundi nakugurije amafaranga. Wenda binyuze mu iyo mvugo nibyo ndabyumva neza. Kandi ibyo ntibashoboka. Ntabwo uzayanyishyura. Umva rero ushiraho amafaranga 500. Ntacyo uze kuziyafata. Oya wintega iminsi. Umva rero ongeraho amafaranga 500 ariko nakugize. Nge ntayo narenza. Anda fata. Mwashiraho amafaranga 200. Ariko gerwa nakubwiye. Ongeraho igikoro cy'ijana. Ntayo narenzaho, ntayo narenzaho. Ngashiraho 50. We ntabwo ndomuhira imbere wo gusuzuma. Sinakubwiye siko nakuraga ibintu by'aga. Igendere. Buri gihe cyose urandusha. Igendere yewe. Nta kibazo rwose. Sawa sawa igendere. Ariko ubu nari nguhenzera. Igendere yewe. Igendere. Kuko nyaye igikoto cya 50. Cyane ngo Randa umva se, umva yewe bo gapfa kugazana, ariko rero unyubitseho urusyo ndagashahurwa. Iyo ubyangukara Sibomana hariya afite ibitoki biba byarakuze, ariko ibyo byo kwa Sibomana hari ziriya kirabiranya uzabaze ntuza amapfuruka ntiyaguzeyo karamasenge agasanga mu nda mo hagati ni ibititi biri gusa. Yewe iby'imineke ngura ibyo kurya byo kugurisha muri iki wiyungukire. Rero muratunyunyusa ko ntakijyana nonaha. Uragitema gihe ki? Ku mugoroba ndaza nohereza umwana aze kukintemera nimugoroba. Ikindi cyashize kuko nkitemye gutya kiranamba, reka maze njye gucuruza icyo nari mfite. Ubwo ibyo birakureba ko ntacyo ngitiranya nacyo si dore ikivovo muramenye mutemera hano hejuru. Iki kivovo uramenye mutagica nabi ugasanga unkoreye ku mubyari. Niko se nyobewe gute? Iyo nzira unyuze urayizi ko bayifunze haraharagura. Nawe ufite igihisha ruguru yo umuntu wafunze amarembo abantu bakajya baca yewe. Ese kuri ukwiruka ugiye gucuruza reka nze dutambikane ye. Buriya rero ntabwo ukuntu ibintu byaba bimeze. Ariko se bitewe wa muhungu umeze ubu se uje gusinzirira? Ariko umuntu w'umusore nkawe iyo ubona uje kuryama ku gasima uvuye mu rugo tuvuganye wagira ngo umayemo ibisinziriza. Oya naje nzi ko ngiye gutegereza nega nari nzi kuri bunyure hano. Ubu ariko ubureba bizavamo. Ubu ufite urugo waza ukicara aha ngaho ugataha udatahanye umuhahano. Ubwo se hari imbwa itunga urugo yishinyagura. Ndarutungisha ikize. Ubu amafaranga umbwiye ugiye kumpa koko ari nkawe. Ubundi se ukoze byagutwara iki? Nta mbaraga ufite. Nkora iki se? Ndabona wambaye amasaha ahenze agera torokweto rurenze uza kwicara aha ngaha. Mbure byose nk'ingati imene. Ubu niho mwabonye agasima. Ngase ngawe winyinjirira basi. Ubu akuka gake mfite urajyana ko nkakoreshe gashiremo. None se tuvuye mu rugo umbwiye ngo iki? Ntumbwiye uti ndanyarutse hari akantu nje kurira kuri boutique ndahita ngaruka. Cyahirega nayo mbizi kuri buhansange. Gusa ariko ntago nagutenguke si uhansanze se kereka wenda uyu ubusanze nagiye kandi dore naha kurano manywa yihangure bigwifitiye nawe bose uri gusinda none wagira ngire nte nari nshonje nari impaze naje kugaruka umwogo winda naje kugarama ubwo urumva ibyo ngibyo igifu kibisi niba uraritse se ejo uzawurarikaye kandi ngiye gukora ubu uje guhangana n'abasinzi barahabuze ku muntu w'umusore mu myaka ufite cyakoze imbere se tugende niba ubyemera tujye cyangwa njye gushaka igare. Igare si ubwo wikoreye ku erega ndabizi ubwo ni umuzigo wadanje ubwo ni wandi bagenda kuzana break down. Igare si urarishaka urarifite cyangwa n'ubujya kuri turajya kuri kode hasa amafaranga amaye kubizi kari makeya imbere tugende cyangwa umbwire nifatira abandi abakeneye amafaranga barahari none se urabafata ibyo twumvikanye maze byo bitesha agaciro imbere tugende si sinshaka guhangana n'abasinzi baya tugende ariko dukoresha iminota mikeya nakuye ko hari umuntu ngiye kujya kureba mu kanya nawe ufite akandi kazi ubu se wamurebaga ngaho warusutaraye erega nari ngutegere nese ubwo nta telefone mfite nawe ntabwo wigeze umpana nimero zawe nese ubwo nari kubona na gute akora murashoboye Nese wowe ko waje wansize abanye ngo twaze kuza kuzindukana ariko aha hantu gambwe urahahingira ngahe koko mu by'ukuri ate ni mono guca mana hasi hose urumva ni ukuva ngaha uko hateye ugatambika ukagera no kuri kariya hariya hasi turahapatana ukwandi icyo nashakaga rero ni ugutera imboga aha ngaha kuko ntabwo nzongera kuhatera ibigori Sinantangira n'ubundi tubanze tuvugane amafaranga amafaranga kubura amada nibura kubura kambwira nge utameze ahantu urameze mu 12 kureka vuba kuvanga kugira ari mu 12 urahahinga iminsi ingahe si umunsi umwe si iminsi itatu si iminsi itatu ugura uhingira angahe 4000 bose nta ruhembo ruzabonekamo nose uruhembo uzarumereza nuzi ko isuka igeze kuri 6 twigura ntushaka nimba utashaka isuka yawe umbwire ntuza nguhe iyanjye hari ikibazo yewe urameze yo ngayo reka nkubwire aha ngaha bahahingira 3000 kuva aha ngaha kugera hariya. Ni 5 hano na kariya ni 5. Komeza wiraze Nyanza wenda numva bigoyera. Wenda makasha ashobora kuza ukareba icyo yakorera. None se ariko reka nkubwire hajye nguramiriza ngahe? Ni amafaranga 3000. Reka nkubwire bamubwire rwose 3 ndabyemera. Utumeza kano gatoki ngenda kihemba. Akase aka ngaha ngenda kihemba nje gukora. Ariko twaba tunagurira. Njyewe urameza 3 n'agatoki nzagace nge ngihemba. 3 yose mwe. 3 nta kibazo. Hano ntabwo kubyemera. Oya. Ahubwo reka ngaca umwana kugira ngo kazakure. Oya, nge ndakunda gutya. Gira se tugire bwa mite ntange. Aya 3000 sate. Nenge nagwa 3. Amba 3 ngazagira. Umva nimba ugashaka. Urabizi ibitoki ku isoko birahenze. Birahenze muri misi yana rabuze. Birahenze. Ahubwo nasize aho sinba ni 500. Sibyo? Tuguriranye rero hano harimo ibiro byanga byakunda birimo. 8. 8 birimo. Sibyo? Ikintu njya kugukora rero. Kano gatoki kagambereza ariko kagwaje muri kuri mukungu wajya witonde nyine mukungu se wabitoragoye ibi ngibi ntabwo nabiri. Ahubwo dore ikintu tujye gukora. Iki gitoki tujye kucyura amafaranga 2500. None tukimara kubibare 4500 hano urahahingira 3. Hanyuma tuzongera kuri cyo cya 5. Tugihere hanga. Niba taranga kanigende ntabwo nahakora ngiye. Nabageze ubwo. Nakanige ntabwo nakorera. Sibyo ni. Urashaka abandi reka n'ubundi reka unarahenda barabivuze. Kugira ngo niwe muhinzi wenyine uhari. Sawa ugende bashaka uzabona abandi. Ujya kundeba se ari imbuwe. Ngo ntacyo saba ishokoro wowe umaze kurenga. Ntasone. Igitoki kingana gutya uka yakosha. Abantu baragwira. Ko tere bakamumpaye niko gatuza kunkoresha gatunamwe tere we n'umuhungu wawe meze neza. Kamura mu ngendere kugendere gitemedere n'icyango ngo igirayo iki have ugiye gukora iki? Abo duteme igitoki iki yese muteme. Igira reka duhiteme igitoki twigendere. Iki yese muteye gute? Oya utagitemera hasi kikagira. Umuntu atemera hejuru kikamanuka neza gikobotse. Nese kumfata wande kuje. Byose mujye kugitema aho. Nese wo itonde wewe. Ase wase nkiteme. Mfite akandi kazi ngiye uranyishura. Ariko se wewe wa mwana we umva egera igitoki ari. Uranyishura. Kata wegera igitoki nkwereke. Nese ari mu bava muzani itemera igitoki. Uragitema ndagukata. Ako se ndagukata ejo. Muretse itemera igitoki. Nese murajya uteme hagarara ahangaha. Ngwino hagarara iruhande rwanjye. Gira vuba. Hagarara iruhande rwanjye kubwira. Ariko vayo hano. Uranyishura se. Tubanze twumve igitekerezo cye. Igitekerezo cyawe ahubwo igitekerezo cyanyu mwe. None se wa mugabo iki gitoki ni icyawe? Ndakubaza iki gitoki ni icyawe kweli? Nese icyo muje gutema ni iki? Ni iki ngiki. Ahubwo se ugikiye umukanana uti abantu bo bahangaha benderanye. Ko ndimo gukorera urutoki rwanjye ibitoki byanjye kugira ngo bigire usuze ko igitoki giciye umwanana kibasha gukomera vuba vuba. Ase ubundi wa amafaranga wampaye mbona ni ingiga yose ngende karita purayi ugiye kwikorera uruntu rungana gutya. Ariko ubunebwe bw'iyi minsi bwo uranyongera ndakubwiye ngo hagarara uranyishura nawe ndakubwiye ngo hagarara utabushwana na banyururugo gute se wowe twavuze ko ugiye gutwara igitoki cy'amabere anga cy'amasera atatu none ndeba uruntu rungana gutya nge se ndi imodoka uranyishyura n'igice n'ibiri gute uyu muhoro wese naje nkutwaye se cyihorere se uranyishyura yo kuza none reba n'uyu nawe yanze kuva mu nzango nkiteme tugende hakiri kare nge ndashaka kubaza akajumba kamwe urumva ariko kari buntunge mpaka ndavuze ngo se ikize suko wagira ngo wamugana ibintu ntabwo ari imikino iki gitoki muje gutema nicyo kwanda. Nimubanze muvuge muvugishwe, nimurangiza mumbwire ko mucecetse aho ngaho mvuge ibintu. Ngenda avuze ngo nje gutema igitoki cyanjye naguze. Ntabwo nkutondagiye. Uyu nguyu yari ntabwo akajumba wakarira gasiki. Nako ariko abakene impamvu ngo nta nijoro muzabona. Harya undi ko ndeba uyagara ko witakunga. Njewe akajumba kamwe wankinditse niri twamaye se. Bwo yakariye wowe kariye wakwikora untungana gutya. Ese mwarangije kuvuga mbabazi. Kuvuza ngo none reba uyu nave mu nzara nkiteme ngende hakiri kare. Ukatemwe bitse. Hasani wewe none se wowe watubuze iki gitoki ni icyawe. None se wari amafaranga wampaye kuva mperuka. Ntayo naguhaye nayahaye nyiracyo. Nyiracyo se ni iki gitoki nakiguze nabigiye bija niwe nishyuye ndeka rero nitemera igitoki kuko sinkitemye mu kwawe. Mba nkubwire ubu tuvugana ndaguhonda. Kandi uyu muhonda ndaguhonda. Ko uyayo ni amagambo ukoresha. None se bari abandi se abantu barababaga. Nese bari mu biki? Ariko nyitambika mfite umuhoro ngiye gutema igitoki. Ubuse ngiye gutema nkasanga ndamutemye yitambitse mu nzu. Ubwo icyo ni ijambo uri gukoresha. Ngenda kubwiye utanteza ibibazo. Ngiye igitoki mbabarira aho kabyara we mbabara. Wa muhungu we wandetse. Ngewe rwose muvandimwe do bose naburambitse hasi. Ngewe ikibazo nje kwitemera igitoki naguze uwakingurishije nike. Wowe sinibaza impamvu nyitambika. Nico bishingiye kuki? Aha ko ari mu kwanjye ntaguze amafaranga yanjye. Aha ni mu ngarigari bampaye iwanjye. Urumva? Ariko abantu b'abasaza nyamenaga baritakuma bakigira ingegero bakigira abajura. Ushatse kuvuga igitoki. Iyi sina ntabwo ari ifite izindi zabya bitoki. Ntabwo ari ifite izindi nyinshi cyane. Urumva? Haso niwe muje ubuse mutasaga mukagitema ugasanga mukanuye ku kagari nabaretse. Akava mu nzira nkitena nkigendera. Ubwo saru yari na uri mu nzira yundi nini. Wowe wakwete ko nitwe igitoki no. Uribeshye ndagukubita sinjangwe ngo nuko ngano mbari naco cyane no mujye mu ndebe. Ariko se we muvane mu nzira nyine nitemera igitoki nigendere. Nese bari mu biki? Iki gitoki ni icyanjye uwo waguze nanyishyura nigendere. Nanyishyure nigendere mu cyitwarire. None se bari mu biki? Uko naboroheye mukagira ngo nimpuza n'ibintu kuguha ikiraka. Oya nawe ariko nago kuvuza induru no kuvuga nabi bihagije. Genda shaka kubaza ngo iki gitoki nike. Urusaku muri guteza muri quartier byagenze bite? Gutwaye iki? Yewe rwose ko mwabujije umwana kuryama igitoki isi yose. Umva rero wa mugabo we ngene iki kibazo. Ngeze amahirwe bisamaza. Nyumva rero. Wangeze amahirwe bisamaza rero. Mwabantu mwe sicyagwangana n'uyu mugabo. Ikintu kinzanya aha uranzi muri quartier. Sinjya ntwara utuntu tutaruta. Cyane rwose. Ngewe bigiye bijya yanzanye. Anyereka igitoki kiri hariya hirya ngo afite ibitoki byo kugurisha. Hano hari imbere. Ngenda mubwira ngo icyo gitoki ntikeze ati ngwino ndakuzanira ikindi. Ngeze ahakeye kikiriho n'umukanana. Nje uciye. None sanze uyu kagabo ari we ugikiye umukanana ngo ni iki? None se kwabijo bijageze hano. Ndabizi se ko ngiye yambwiye ngo kiri mu rubibirwe. Kuki mwe bawe ntabwo nagutumye kumporera. Wewe buretse nawe. Bangi ngata ariko nikore igitoki. Tuza wowe urabanga ingata urabanga ingata. Wamubwiye uko urabona uyu mugabo ahagaze hano abima igitoki mwavuganye. Unasara amafaranga bampaye. Mwebwe mukamye ikimasa. Oya ngewe murima ngenje kwikorera igitoki. Nambwira ngo nyereke ndakireka. Kugera atari yo mpagarika usanzwe ingata nikore igitoki. Muvano mugende. Akira niba kugitema byananiye we mugende. Ni ureka nkubaza. Se ubundi reka nkubaza. Mureke intambara. Nta mategeko aturengera ariko. Bisama ntuhari. Reka nkubwire nkorohereza. Bija wamuhaye amafaranga. Ngiye namwishyuye amafaranga 4000 byanjye. Nimba ari 4000 rero. Hagarara hano wowe. Yewe ko murimo gutongana cyane byagenze gute? Bimeze bite? Kaga narinje nje kugushaka. Washaka. Reka mbereke ukuntu bigiye kugenda kaga. Yego urareba. Buretse gato. Tubanza twumve. Tugiye kuvana. Tugende tuzane bijobije. Atwereke ahe hageze he. Ahawe hageze. Ahubwo se twagiye muri mwaretse tukamusanga ndahava. Nta nubwo ndahava. Genda guma pakaje amesha igitoki cyane. Nyine wowe ndakubwira umuntu yazajya atakaza amafaranga. Ariko muzi ko ndi umucuruzi mba nkeneye kunguka. Abashyitsi barimo kugushaka bagushatse. Asorano we butakiye. Ese iyo mikino muri gukina muze tugende. Ese byabereye abereka igitoki cyane. Cyangwa tubanze tujye niwe tumurebe. Ibintu byabereye ibintu dukora muze cyane. Niko umuyobozi ntabwo ameze ntabwo. Nubwo abantu bari kumfatirana iki gitoyi nagiguze nabyo bijya none ngo ariko bijya uyu n'umuyobozi wanjye arahari. Uwawe se. Ese hano ko tuzi ko ari mu murima gwa Kagabo. Bijiyo bije wakiguranye nawe mu murima w'abandi. Hano ni mu murima gwawe twese turabizi. Abamwe murasangira mu karengera. Ariko nawe guhirika abantu. Ase kunkubita. Urankubita utananyishyuye. Abantu tutahurira mu kabari ngo dusangire tuzajya tutagira ijambo. Wowe tugende uriya murima ni ugwa Kagabo kiriya gitoki ni icya Kagabo. Ariko uyu wahurutse yaje nk'iyagatera. Siwe. Ewe ma. Mama budunyu. Amen. Mbaye. Mbase. Ntuza yanjiriye. Ako ntuza ntabwo yageze aha ngaha. Nde? Ma ntuza nyiransibura. Ntawe ngeze mba. Kare twahuye. Arambwa ngo imigozi zabo abashumba ngo baziraye. Ngo? Muri Nyakigezi. Imigozi y'ibijumba? Bahurutuye ngo bazirangije. Uko ngiye mu nama sinabikurikirana ngo njeyo. Wagiye se ugafata isuka ukajya kubinyogoza nubwo byaba ari imishuru ubwo abantu bahahurutuye bakahahera imigozi uzi ngo ntibazasubira inyuma baje gukura. Maze ntitubarege ngo baturire ibijumba tujye gukura. Urarega se wafashe nde? Nawe rero ibintu uvugaga kaga ibintu nk'iby'abana. Ndabona ntuza yanje. Reba akayoga kandi naraye nzanye. Uraseta urugo. Ako si ubanza ukanywa amazi ukaba nizare ngo banywe zikabanza zikagushira. Induranywa amazi. Ariko wacu twababahaye nta wacu warozwacu. Dedera yewe. Maze ibintu uragaga no kumva ibintu byawe ukagenda kurandaka. Narageze ku kabare. Reba ngo impande y'ihembe munsi y'ikarabiya. Ibumoso bwa gakoco. Narageze ku kabare. Nsangayo Sayidi. Ubwo abanguriye icupa. Seruhungu nawe yikubisemo. Ati mzee uracumva ni ndari. Abaguzi abiri. Secho kaba yahageze. Secho wampfundurira. Sechoko rero abaje nawe ari kudoya. Nagatangaye ijoro watashye. Ngo yabonye se muharahakatiye arabwa ngo reka mukurikire ngo amwibarishwe dukara. Dukuru. Umugore wa Setako ngo yarabukanye. Setako se. Umugore ntiyahise amutakayisangira sehene. Nayiza ngo nuko. Goko. Yaragiye. Ahubwo sekwene niwe twahuye. Ngo umukobwa yarutse kubyara impanga. Wande? Wasekwene. Sintamenyaga amakuru mazima. Ansangagaho. Wabyaye ni umukobwa wa Seruzi. Atu, nari nabitiranije. Nari nabi. Ngaho itereke. Mwiriwe marimu bijiyo bija. Muraho. Mwiriwe muzenzi. Mwiriwe. Mumbwire neza. Ngaho se. Ni ubuhoro ko mumwikoreye n'ingata zidafite ikintu se. Ni ubuhoro ariko komera nyagacuruzi. Babarira rwose nta bintu byinshi ishaka mu mafaranga yanjye. Kubera iki? Twaguze Kagabo yakiri nyina. Navuga ubujya gurisha igitoki kitari iki. Ndese? Umugabo wawe. Nujye ndavuga se. Nta rutoki dufite. Uruhe se niba murufite mwajye mugurisha ibyanyu mukareka kuza kugurisha iby'abandi. Kandi ngewe ndi no gukererwa ubu abakiriya bambuze. Si Kagabo agize. Kagaburirwa inturo. Umva ikibazo turi kubaza hano. Igitoki wagurishije ni icyawe? Igitoki wagurishije ni icyawe? Wereka kumbaza ubusa. Nakugurishije si igitoki ni nawe twagurishije. Umutekano yamushubuza ndumusanze bari bicanye nijo bakijije. Ariko suretse nibyo ko muzayamubona ko nyesi ngewe ari ngewe uzi gupfusha ubusa amafaranga. Nagwaye amafaranga yegerwa. Nose bigenze gute kutagiye kugitema? Nyine se simvuyeyo hanyuma uyu Kagabo tukamusanga agihagaze impande agahita avuga ngo Kagabo ni igisambo witonde ubwo gisambo. Igisambo cya hehe ko dusanze mu wowe urabizi wabwakubitwa n'umugabo utari uwawe. Ese avuze ngo iki? Agira ngo umugabo wawe yandenza maze rero na. Ngewe nyihera amafaranga nigendere. Kuko igitoki yamujije kugitema Kagabo. Ngo ni icye ngo niba yavuze ngo niba ari igisigisi ngo ni igisigara ngo ni mu ngarigari ya seda ngo hariya ngo harengere. None ikindi kintu cyo kukubwira. Abo bose bakuri uhagaze aho baravuze ngo uze n'ikindi kugira ngo ibintu byorohe. Dore umuntu wahaye amafaranga nguyu njyewe ndagiye igitoki cyanjye nzaramuka nkibuze do ndagatora mama muzamu. None n'iki ko ari icyo ko utabivumbura wenda ni muze kiriya gitoki ni icyawe cyangwa ni icy'umugabo? Icyo wagurishije ubu kiriya gitoki wagurishije ni icyawe cyangwa ni icy'uriya mugabo? Ni icyanje ni mukwanje. Twagenda ukabisobanukanyere ku rubibi rwawe nawe wige kugenda. Urubibi rwawe sinari ransina ni iyandi ninde wayiteye? Ninde wayiteye? Ariko uyu mugabo ra ubu umuntu ntabwo ikirakuri umupagasi ukamuterera isina izera ujye ku ahubwo se Kaga kabiri kangahe bijiyo bije atera insina mu kwa ndakubaza nyine kimwe baba bakanyishura nkigende cyanda ese niko Kagabo mbabarire nshaka amafaranga ngiye nigende nshaka amafaranga bive mu mazina nukuri kw'Imana ngambwira wa mugabo ubwo ruribi uri kuvuga n'urundi nurwahe ahubwo werekana igitoki cyawe cyane cyo wagurishije waririye amafaranga. Werekana igitoki waririye amafaranga wagurishije. Ni iki gitoki kiri mu kwawe gute? Mu ruhe ruha kubeka byaro. Ko ari ibintu byigaragaza. Sibyo? Ko ari ibintu byigaragaza. Reba urubibi rwa bizoza hano. Uru rubibi rurahuriye he n'iki gitoki? N'iki utese? N'isi. Nyine nje kintu ndi gusobanuza. We, jya usobanure. Weyi insina ni wowe wayiteye. Umuhati si nguyu surabyerekana. Ibyo by'umuhati rero, iby'umuhati ntacyo bivuze nje naritereye insina yanjye. Vuga uti wandi insina ni wowe wayiteye. None ubu nirinde ucaga ibi bitoki. Ikibazo cya mbere. Wemera yuko uyu muhati ari rwo rubibi. Wemera yuko uyu muhati ari rwo rubibi. Nawe nyiri ugutema igitoki ngwino birebe. Aka kazi kanyu ubundi aka ni akazi naje mu cyami intambara. Rero urimo guterekera cyane. Urongera kuzugurukira mu isambu ndaguhanye. Ariko isambu yawe iri urongera kuzugurukira mu isambu. Utankanga. Nanjye utankanga ubwiza ukuri. Izina ry'Imana reka mubwire. Reka nkwereke. Ntabwo wandenza amaguru. Ntabwo wandenza amaguru. Mwese muyobozi. Nje nambwira ati insina niwe wayiteye. Ibyo ngibyo nje ndabyumva pe. Kandi n'ibitoki byose byeyagahanga uzabaze na data ntuzase makibi nukubu nyakwigendera ukankwereka yakubaza nyakwigendera Seruhungu mujye kumubaza bijobije nka nkubaza ikibazo uteye hano ibijumba yewe Kaga ndabona bikomeye ubwo iby'abashitsi bawe rero nusanga ahubwo genda ubambwire ko ndaje ikibazo nandi kukubaza uteye hano ibijumba ikijumba kwa kundi kigenda umugozi wacu cyangwa uruyuzi rukagenda ukagera mukundi wagenda uja kurusarura ngo n'urwawe ngo kubera ko waruteye ariko kubera ko waruteye mu kwawe rukagenda rukagira mukundi ese wakurikira ibyo bihaza ukajuja kubisarura ahantu hatarahawe ngo nuko ngo uruzi ngo rwavuye iwawe kurabona iyi nsina ukuntu byagenze njyewe nabyitegereje nkuriye aha ni mu kwa Bijori biragaragara n'iyi nsina uko bigaragara niyo nyina wiyi ariko kwa kundi insina zigenda zibyara zarabyaye zigera mu kw'abana wagurisha igitoki kitari icawe oya. Nongere ngo zirimbura zivemo. Witonde uzirimbura se ni mukwawe. Nongere ngo ikindi kibazo. Arimo kubyitiranya na kwa kundi voka ibite mu gipangu cy'umuntu. None voka igishami rimwe rikaza mu kindi gipangu. Ibyo bintu wenda birumvikana ko izo voka ziri ku giti kimwe. Ariko wambwira ngo ntabwo byumvikana. Ubwo njyewe reka mbyumve. Mumbwirire mumbarize. Ndaviramo aho ku mafaranga yanjye namuhaye kandi mwamuzi ko oyo ifaranga zabarazigusubiza. Naba amafaranga yanjye araguhasa yamaze kuyashingamo umuheha. Aragwa amafaranga. None se ubwo murumva njyewe nahombi amafaranga angana icyo kibazo kumenya nyiraco. N'uyu nguyu niba ushaka kongera kukigura urongera ukigura. Nawe ifaranga zifate uzisubize nyirazo. Ubwo nuko bigenze mumvira mu murima murimo no kuwumva. Tutanga amahoro mu murima w'abana. Mumvira mu murima murimo kuwumva. Mugende mukuru n'umuyobozi w'ubuzi. Ujye muntuzaho. Ndeka nikomereze imirimo yanjye. Tuve mu kw'abandi tugende. Simba shaka amahoro. Ariko kaga ugize umwaku nkasitaraho gato. Nukugenda uhetse amaboko. Naretse muyobozi. Ubwo utangiye kunkanya. Muyobo. Umva nyokuru wawe. Ngambwiye. Ibyamubayeho ndabizi. None ubwo byamubayeho ndabizi ntunkange ntabwo tukibatinya. Ndagenda mpetse amaboko. Nawe uko abagura inose ariko gerigwa ubu wowe uzamera ute uzajya ubaho ucyo muri ubu buzima koko. Uzajya uhora wifuza kurya ibitari ibyawe. Njya amafaranga yanjye nyabone. Nyabone rwose unzane amafaranga. Ifaranga urazimusubiza natwe reka dutange umwanya akomeza gukorera akazi kanjye. Basi kwanza ndimo guhera gake. Yewe ndashaka amafaranga yanjye. Uvuge gake hasi mwana ikigore mbone kigiye. Ariko mfireba kunaga wereye. Ndimo gukora ibyaha. Shaka amaso we urukunda hishi ngende mwere mu kazi kanjye. Wamfiriye mu uri mwana genda zo kwa mututu rw'abandi yagiye. Asa birarangirira aho ngaho. Basi none mwana. Ngayoreke inyamunyu tuzayigabana. Nigabana nawe nawe. Dupfana iki? Ngare aho nyine insina tuyirimbure tumenye ngo ivuye mitazahorera duteranye. Urukumba nate muyobo njinzina narayitereye. Cukoze ndukuba insobanuriye. Kuba insina zageze yabyara mukundi bo birumvikana. Aho ngaho wenda na nisukwa ko kubona natsinzwe. Usudatsindwa kandi byigaragaza nawe ubireba. Mbase icyaba cyiza rero ariko ntabwo byashoboka hano twaburana itaka rikaka uraburana itaka ryaka hano urubibi rubigaragaza. Umva rero mwaretse nkakomeza nkarerura ntabwo hano byaharangiriye. Nyandikira urupapuro nzamuke muri pariki. Ibyo ndabikora ngo utanga umwanya akomeza akora ibyo akora. Ibyo ndabikora nanjye nzaruburana we ngo nanjye nzaruburana no nasize ni nyinshi. Wanshakira umwavoka ndagushaka umwavoka urubanza rutaratangira. Shakira abavoka batatu. Genda umuyobozi ikintu ngiye gukorera ngiye gutanga raporo ntabwo ikirego cawe wowe aho uzagera uzishakira umuyobozi. Wowe nyandikira nje nigiye kurega mu rukiko. Ibyo ndabikora kandi ndaje mu rukuru rw'igihugu. Twagiye tunyure hano tuve mu rutoki rw'abana. Umuntu abaga yaritereye iki insina wa mugabo yagoreye insina iki watuzamuga kuva na kera aba bantu nje ntabwo duhuza ni mpamo y'Imana. Kuva na kera sebukwe ntuza rwakendera natwe twahoze urugere tutumvikana kavuga inyama twari twadikanyije ahijya muri Nyakigezi dufite urubi n'ubundi rw'avoka. Voka none azagwa mukwe akavuga ngo kiriya kigore mukibwire ko nagiye mukibwire ko ntari wagumya. Oya reka nigendere komeza mu rutoki rwawe. Ubwo ikibazo ntagikomeza nzaza nzabivuga. Oya nta kibazo nizere ko mwabikemuye. Nigiye mu ntesheje naco uzacyandike. Nta kibazo. Aga. Gawe we. Wakora n'iki cyane? Narigarutse rero burya. Ndajya mbitekereza ndakuza gusanga burya bifite nadukorera. Nabonye ko mboye isano zabaye abayobozi bavuye hano. Dore bijo yari yangurishije igitoki wa mugabo. Yari yakigurishije na ntuza na wa mugore ucuruza boteka. Kuko bose mbabonye bashoreranye. Bari bashoreranye. Umve ngo yaraje yarabigurisha akigurisha ntabizi. 4000 byose. Burya niyo ugitema wari gusanga bagufashe nk'umuntu. Kwari urubanza narwo ahubwo. Kwari urubanza. Ariko urubanza umuyobozi araje areba umuhati ashyira mu gaciro asanga ko ubundi ni icyaha. Kurundi ariko birigaragaza. Uretse amatiku y'abantu birigaragaza. Hanyuma rero ikiraka wagihombye kuko namaze kugitanga. Bahahingiye 2000 kandi wowe wacaga 3000. Koko kandi batarahinga ntabwo barahahinga arahazindukira nose urajya mu bigende namaze no kumwishyura nanjye kuyagahanya oya namaze no kumwishyura byarangiye rero iyo wirangayo buryo iyo bitinze birapfa uziko nari maze gufata ikigabe cyo hirya kuri wa mukecuru umwe wepfo nzibona uratumeza akavasi bityo mwishyiraho genda dupatane hariya muza ko ku munsi wo kuruhuka hariya yankuka ndayakorera nabonye navuye hano dore bijo bija yangurishije igitoki wa mugabo yari yakigurishije na ntuza na wa mugore ucuruza amateka uko bose mbonye bashoreranye bari bashoreranye ubu yaraje arabigurisha akigurisha ntabizi 4000 byose burya niyo ugitema wari gusanga bagufashe nk'umujura urubanza narwo ahubwo hari urubanza ariko urubanza umuyobozi araje yamwe areba umuhati ashyira mu gaciro asanga gukubita kimwe cyane urundi ariko birigaragaza uretse amatiku y'abantu birigaragaza hanyuma rero ikiraka wagihombye kuko namaze kugitanga bahahingiye 2000 kandi wowe wacaga 5000 ntabwo barahahinga arahazindukira nose urajya mu rugendo namaze no kumwishyura nanjye kuyagahanya oya namaze no kumwishyura byarangiye rero iyo wirangayo buryo iyo bitinze birapfa ko nari maze gufata ikigabe cyo hirya kwa mukecuru umwe wepfo nzibona uratumeza akavasi bityo mwishyiraho tugende dupatane hariya muza ko ku munsi wo kuruhuka hariya yankuka ndayaguha ugende tugende dupatane bebije byageze ukomeze still running still running action tugende dufatane arakomeza kuri voka ubundi tugende nkwishyure mazi hano hari mu nguka se haruguru yaho kunoza ahandi ruhande rwo kwa Nyeza hari ahantu ko hagoranyira hano singiye ugabanyirije icyatanu ntabwo mataganyura cyatanu mataganyura ariko urata bwandiye ko nakimura akabazo reka nkwereke bisho kurabizi ntabwo tubanye nabi usanga ubundi cyaguye tubanye nkubwiye ntabwo tubanye nabi sibyo wowe tugende nkwereke ahantu ugira ahubwo tuvugane kuko ni naho hafite amafaranga menshi wakwishyiramo abantuza abahinzi ukipatanira kuko njye sinjya mpe mukurabizi ndabizi nta kibazo nta kundi rero tugende ahubwo dupatane dushyire mu buryo ahako rero kano gatoko ushatse n'undi wakampereza ukagatwara ubundi se buriya nta birarira ntabwo ari bugiteme akora musaza nako kagira amatiku.